nwa ikaze nanone kandi ndagusuje ndizera ko umeze neza cyane. Yes, uyu yitwa Emeline ariko ku mbuga nkoranyambaga azwi nka Baby Emeline. Uyu rero amenyekanye ejo bundi cyane muri saga bita Ishanga, aho The Ben yari arimo yifotozanya n'abakunzi be yagera kuri uyu nguyu. Ibyabaye murabyibuka, benshi bamushinjije ko yamukweze ikariso, ariko yaje gusobanura ko ari Ishanga yafashe, bakamubaza ati se ibi ngibi nawe urabyambara? Gusa bitewe n'imiterere n'ikimero cy'uyu mukobwa yahise yamamara, ahita aba mwinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ni ukuvuga ngo yahise agira izina nyine, abantu benshi bahise bamumenya bitewe n'ukuntu ateye n'uburanga afite. Yahise atangira kujya mu bikorwa bigiye bitandukanye by'imyidagaduro, aho yatangiye kugenda ahosting, ibyo bita guhostinga mu tubari. Murabyibuka neza ejo bundi KNC match ahura na Rayon Sport yamukoresheje arimo yamamaza iyo match. Noneho uyu mukobwa arimo bari muri ba bakobwa babona amahirwe bakayabyaza umusaruro muri iki gihugu. Uramutse ugize ikintu gituma ugaragara ntukibyaza umusaruro, waba uhombye. Uyu nawe rero ibintu byabaye yahise abibyaza umusaruro ku buryo ubungubu yinjiye muri sinema, aho arimo akina muri filime yitwa Iyarige. Iyi filime ni nyirayo, producer wayo ni Kanimba, uyu nguyu ukina muri Bamenya series. Ariko ikintu cyatangaje ni amasinzi uyu mukobwa akina muri ino filime, ni amasene atangaje cyane. Ngira ngo nawe urabibona aho ngaho mu mafoto ko ari ibintu bidasanzwe cyane. Uyu mukobwa rero akaba akomeje kugenda aca ibintu ku mbuga zigiye zitandukanye ubu ngubu. Ngira ngo anafite tala, by the way, azi gukina filime cyane. Ngira ngo urakomeza umubone no mu zindi projects zigiye zitandukanye. Ibi rero nibyo abantu bose bagakwiye kuba bakora, kubyaza umusaruro platform cyangwa se spotlight wagiyeho. Urakoze cyane kuntiza amatwi ndetse ukanampa umwanya wo kunyumva. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana no mu zindi content zigiye zitandukanye.